kumwami imana izantabara nico gituma tamwa nico gituma nkomera mu maso hanje hakamera kurutare nashatse ko tugana kwija mu rwango kandi nzi yuko tazakorwa nyemerera unyumve ibihamya birahari araza yikubita imbere ya Yesu aravuga ngo duhuriye Yesu mwana w'Imana isumba byose kuko abadayimoni bari muri we ngo baratatse uyu Yesu twicaye imbere arashoboye ntabwo tubaririza abadayimoni baridekarara iyo bumvishe izina rye uzi ko mutanyumvise di bidekarare abadayimoni baridekarara bati tukurahije ukuri ntutwica urupfu rubi n'agashinyaguro kuko ngo aravuze ngo dayimoni we muvemo bati ariko si ubundi muri banda abadayimoni bati turi benshi kandi koko turi n'ingabo ariko ndashimira Yesu udakangwa n'ibiturwanya uko byaba bingana gute abisumba gukomera mvuze ikinyaruhengeri abisumbya gukomera ibihamya birahari nabaga ndiriya hirya mu cyaro nahanurira umuntu yakwipfuka guca nkagira ngo ubwo ari gufashwa naho ni ikindi cuka kiba ari kumva kubera ibyo twambaye no kuba udaheruka no gukaraba ariko uyu munsi nubwo ntambaye neza cyane ariko nagerageje Haleluya. Ndashimira Imana data wa twese yangize uyu nguyu ndiwe. Ndashimira umubyeyi. Umushumba Apostle. Imana imuhe umugisha. Imana imuhe umugisha ndagira ngo ibi bintu mubyumve cyane Imana imuhe umugisha uyu mugabo mubona amaze iminsi ambwira ati uzaje kunyereka uwo mubyeyi nubwo namureba mu maso gusa atari kuri social media kubera iki ndarira nk'abasirimu ntabwo ndarira nk'abanyamusanze abasirimu barira mu kinyabupfura kugira ngo puderi itabavaho ndavuze ngo aposto imana imuhe umugisha mwinshi kandi imana imuhe umugisha njyewe naje hano biri mu isezerano narindushe twari dufite ideni uyu mugabo arabizi impapuro za cyamunara zaje kandi aho bari bagiye guteza cyamunara twahabonye turushe natwe dutangiye kwirata ngo tugize urugo hanyuma impapuro za cyamunara zije mbona nta kindi gisubizo ndebye ku mugabo mbona nta kindi twakora nzamuka ku musozi witwa biremwe nonaha ndi ku musozi ndi kurira umuhanuzi araza arambwira ngo rekeraho kurira imana yumvise gusenga kwawe arambwira ngo ugiye kwitaba telefone y'umugisha iyo telefone niguhamagara ngo uje mwivugabutumwa uzakirwa n'umushumba w'umugore iby'imana yashatse gukora ibibitse muri we niwe uzabiguha mubyeyi warakoze kwemera kubera imana umuyoboro kabangeze ahangaha ngeze iwanje musanze ntihatejwe cyamunara nishuye ideni nurira indege uyu munsi indege ndacyazurira uyu mugabo afite umugore w'icyamamare haleluya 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 murabyihanganira ikinyarwanda cacu ndabwo gihuye n'iki kigali aho murabona bitari kugenda neza
mubyihanganire ariko ndashimira imana iri joro niho neretswe igiterane kimeze guca ndi kunywa icyayi mu gitondo mbibwira umugore ndamubwira ndariko nabonye turi mu giterane kinini tinabonye niba ari itorero giye gushinga ariko nabonye turi mu giterane kinini kandi icyo giterane ni cy'umugisha ndangije turangije kunywa icyayi ndagenda ngeze mu nzira atuma umwana ndagaruka ngo ningaruke ambwira ati warete tukajana mu giterane ndamubwe ngo cyane cyamenyoni mubona kuri YouTube gusa ariko ndashimira Imana yamuremye kandi kamuhereza itorero ndamushimira ibintu yadukoreye umudamu wanjye akiza guteranira hano niwe wamuhaye amafaranga yose turayafata tuyajyana kuri banki ndamubaza ngo mbese wateraniye arambwira ati ni umudamu w'i Kigali ufite itorero twari tugituye Musanze arambwira ndamubwira ni wazamfasha wenda tukajyana ngamureba mu maso byibura ngamuha ibiganza ngamusuhuza kandi ngamushimira ndamushimiye ku mutima kandi mushimiye n'imbere y'Imana ngongera ngashimira umudamu wanjye Imana yambaye umugore mwiza reka mbabwire Imana yambaye umugore mwiza guturuka ku birenge ukageza ku mutwe ibyo dukora byose tubyereke Imana tukavuta Imana udufashe tugere kuri ibi bintu ariko Imana ishimwe kuba mbonye umushumba minyoni Imana imuhereze umugisha Mani zongere dufashe tugaruke tubaho ubuhamya dufite igihe kirekire Imana ibahereze umugisha Nukubera iki reka musabe aje kwicarira Imana ishimwe gire kwicarira na wagira make mbese nge na Vumiria ubanza twarasabye bimwe kuko mama Lionelle yigeze avuga ngo yasabye umugabo ugira amagambo make ngo kuko we arayifitiye urumva nawe nyirapasika kumuhuza n'umugabo uravuga menshi cyane urumva ubanza umwanya waba muto ndashimira rero Imana kuko nabibabwiye ngashimira umubyeyi hanyuma ndashimira uyu mugabo irivuga butumwa yambere ya maboko ngendo zose nkora asigara ku rugo umuryango nturaza mu bibazo byacu ngo nagiye mwivuga butumwa ni ikintu gikomeye mbese kuva nagera hano umunsi wa mbere nageze hano nari ntwikiriye umubyeyi niwe wantwikuruye nurira indege aho mviriye hano kuva nagera hano ngiye mu ndege inshuro cumi n'izi rero hari ibintu Imana yatubwiye nawe iby'Imana yakubwiye ifite umuyoboro izabinyuzamo Imana iri mu ijuru ariko ifite abakozi ku isi mukomere Imana amashyi itanga abashumba beza nk'abo haleluya njye kuvuga ku neza y'Imana ntabwo bingora kuko nanjye ubwanjye ndi igihamya abantu ko badafashijwe ndabagira nte uyu mugabo mubona wambaye neza ku wa gatandatu kandi muri kubona ko asa neza buriya sari njye nawe wahenze undi ninde twaraguriranye haleluya uyu ya
yatwitsa makara gutwika makara murabizi nayize ngo ni kinyaruhengeri mvuze ariko ndagerageza mvuge mu kinyakigali yatwitsa makara atara yacu ahubwo ari gukorera abandi ndibuka umunsi umwe iyo bakuyemwe amakara hasigara ibintu byitwa inshenga inshenga zibiza umuntu watwitsa makara we yagiye kuzitoragura uwo yatwikiye amakara amubwira ngo ntiwibeshe kuko ntaco washoye kandi arara amajoro ngo ifuru ngo idatomboka yageze aharwara impsiko kubera gutwika amakara ariko murebe kwasa kuko umwami Imana izantabara nico gituma ntamwara dusanga abantu benshi banditse kuri commentaire ngo tuba twakabije ngo iby'indege ngo dupfukamira abantu tuzakomeza guha icubahiro abagikwiye kuko Imana iri mu ijuru abakozi bayo ni ibyinyo by'Imana haleluya haleluya nge nta wambuza kuvuga ineza y'Imana ntabwo byashoboka iwacu ni nge bucura uyu mugabo nawe ni bucura ndamukurikira semajeri ni nge umukurikira mwabonye ko iwacu hakomotsa abantu kandi papa yari yarabwiye mama ngo ntaciza kizamuturukaho none dore abantu baturutse kuri mama Abayivugana bibayibeshera mubagira inama barekeraho dijarihe rimuri twebwe ikibitubwira n'imirimo yose Abayivugana bibayibeshera mubagira inama barekeraho dore abantu bakomotse kuri mama eh ubu mama iyo giye kurangira abantu mu bigogwe uravuga ngo ni kwa nyina wa nyira pasika kwa nyina wande kwa nyina wande gambere nakandagiye aha ndi Musanze uyu munsi ndi mu mugi wa Kigali ndi mu mugi ndo muturage utuye mu mugi wa Kigali kandi buryo wamaze kuhabona gakondo kandi twimutse barwa ngo tuzamwara ariko kuko umwami Imana izantabara nico gituma ntamwara ubu dufite ibyangombwa dufite hajya ni dufite icyangombwa mu karere ka Gasabo icyangombwa cy'ubutaka witonde ubundi gutegura ko uyu mwaka ndubaka kandi kimenyetso nuko nahagaze hano amena nubwo tabihanura nje ndi hanoreye amena haleluya kuko umwami Imana izantabara nico gituma ntamwa nico gituma nkomera mu maso hanjye hakamera kurutare nashatse ko tugana ku ijambo rwango kandi nzi yuko ntazakorwa nyemerera unyumve ibihamya birahari ibihamya birahari nabaga ndiriya hirya mu cyaro nahanurira umuntu yakwipfuka guca nkagira ngo ubwo ari gufashwa naho ni ikindi cuka kibari kumva kubera ibyo twambaye no kuba udaheruka no gukaraba ariko uyu munsi nubwo ntambaye neza cyane ariko nagerageje Haleluya. Ubasigaye baramamagara bati umutayeri kudodera bahe nanjye ntinabiguriye Dubai. Ni Dubai rwose twabiguriye. Hari uwavuze ngo aherutse kuyoba. Njyewe iyo nicaye mu kibuga cy'indege murabona ya taburo ibiri kwerekana uko indege ziragenda
nanjye mba ndi kureba nka gucya meze nk'agapusi kari kureba televiziyo hariko kumva ijwi rambwiye ngo iyanyu iragenda saa kumi n'igice ndashimira imana ifata icyo tuzaba cyo ikacorosa satani agakabakaba kakibura uwo muri kumwe mumbwire ngo kandi nico cy'ingenzi iminota bampaye ndayikoresha neza kandi nzi yuko ntazakorwa n'isoni ntabwo uza ibyo kudukoza isoni tuba turebana nabyo duturanye nabyo twavuke hamwe nabyo byatubonye twiga primeri ariko kuko umwami imana izantabara nico gituma ntamwara nico gituma nkomera bampa iminsi ngakomera bakavuga ngo aramwaye ngakomera kubera iki nzi yuko ntazakorwa n'isoni soni unsindishiriza ari hafi mubyeyi warakoze kudukunda ntabwo twari dukunditse ariko uradukunda kandi urukundo waduhaye rwatumye abatari badusobanukiwe wadusobanukirwa ubu dufite inshuti baramwira bati ku cumweru watubabari rukaza ndi ajenda iri kunyereka ko nta mwanya mfite nsigaye nyifite nziza y'abakire ko siko mutari gufashwa yesu we nzi yuko ntazakorwa n'isoni dusome mu butumwa bwiza bw'umwami wacu yesu kristo uko bwanditswe na mariko turasoma ibice bitanu umurongo wa cumi na gatanu n'uwo nguwo gusa turasoma hanyuma dukomeze kumva ibyiza iyo tugeze hano tuba turi kumva twavuga maze nageze hano numva nongerewe iminsi yo kubaho bati twari twarapfuye duhagaze imana yakoze igitangaza tuba bazima imana ishimwe mu butumwa bwiza bw'umwami wacu yesu kristo uko bwanditswe na mariko ndashimira abakozi b'imana bagenzi banjye kandi imana ibahe umugisha imana ibahe umugisha mwese nta kibi nibuka mwese muri abana beza imana ibahe umugisha aho tugenda duhurira ko tugenda duhura mu murimo w'imana ndabizi ko imana iba iri kumwe natwe kuko nta mwanzi watera undi anyuze muri twe imana ibahe umugisha hanyuma dusome mu izina rya yesu hari ijambo rivuze ngo bageze aho yesu ari basanga uwari utewe n'ingabo z'abadayimoni yicaye yambaye afite ubwenge nk'abandi baratinya amen bageze aho yesu ari basanga uwari utewe n'ingabo z'abadayimoni nawe aricaye icyaryoheye kandi arambaye basanga yambaye iyo uhuye na yesu aguha itandukaniro uko abantu bari bakuzi siko bongera kukubona aha ntabwo banyumvise kampagarare hano ndashimira yesu ntabwo yagusanga utyo ngo agusiga utyo iyo muhuye amateka arahinduka mumukomere amashyi niba mutananiwe aha ni mu gihugu cy'abamagadareni yesu yari kumwe n'abigishwa be niko bibiliya ivuga hanyuma bombokera muri iki gihugu hari harimo umuntu uyu muntu ngo yari afite ikibazo gikomeye aho uzasanga muri bibiliya banditse ngo umuntu abahanga bavuga ko aba ari umugabo uyu muntu ariko mana aka kantu reka nkavuge aho uzasanga handitse ngo umuntu abahanga bavuga ko ari umugabo ndashimira imana twebwe ntabwo twabarwaga mu mubare ariko uyu munsi natwe turi mu mubare uyu munsi nitwe twabyaye umukiza uyu munsi dufite ijambo uyu munsi natwe baravuga ngo ba nyirapa uyu muntu yari afite ikibazo ngo yari yararwaye uburwayi bukomeye bamuboheshaga ingo ya kazica
birangira ngo akajya afata amabuye akikeba kubera ububabare bw'indwara afite birangira avuye mu bantu hari igihe ikigeragezo kigukura mu bantu kikagutereka ahandi ariko aho kiguteretse ntabwo bibuza Imana kugutabara aba bantu ko batanyumvise aho ikigeragezo kiguteretse ntibibuza Imana kugutabara ubundi ubutaye ni inzira itugeza mu by'Imana yavuze ko mudafashijwe ndabagira nte ubutayu ni inzira itugeza mu by'Imana yatuvuzeho uyu muntu ava mu bantu aja kuba mumva atura mwirimbi aja gutura hameze nk'irusororo Yesu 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 ugira imbabazi Yesu toraguru wabataye Yesu zikwambika neza tukaberwa Yesu duha gaciro abatwambuye gaciro bagihari ngo ahingukira hafi y'iryo rimbi ahuri ntabwo hazabuza Yesu kugutabara kukuhica yaziko uhicaye Tabga kangwa naho wicaye kuko arebera hose icane kubera amahano uyu muntu yagiraga abahanga muri theology bavuga ko bari barafashe icapa bagishiraho bari kubuzanya inzira uwacu yavuze ngo ntabwo avuga amashuri ye kubera umutekano we nange sinda yavuga ariko ubu ndi kwiga icyongereza kandi nkigeze kure n'igifaransa iki capa ubanza baranditseho ngo danger d'amour uhegereye mbivuze neza ra uhegereye bituma abantu batinya iyo nzira nabana bari gukina baro bahareba bate haranditse ngo danger d'amour ariko Yesu dakangwa n'ibyapa uwo muri kumwe mwumbwire ngo ntakangwa n'ibyapa imbaraga ze zirenze iz'ibyapa ndafashijwe ya mwami wanjye Yesu uri ngabingingira ungo simbere n'inyuma sindikangwa na satani ungo simbere n'inyuma sindikangwa na sata umva satani kukwara umwanzi anteza ibibazo byinshi ubupfubyi no kwigunga ubukene ndetse n'indwara gupfusha no kwiganyira abanzi bahagurutse kundwanya ari kwijambo rya rikankomeza umutima mwami wanjye Yesu uri ngabi yaratwimanye ishuri bihumbi n'ibihu kandi sibanga barabisi n'ejo bundi yaraturami uzi ko nzi no gutitiza we nzi no gutitiza n'ejo bundi yaraturami fiti bimenyetso biranga kimwe binyemeza yuko azangirira neza binyemeza yuko azangirira neza umva ari ibyo yambwiye ndi musanze muri nobo famili imana yarabimbwiye binyemeza yuko azangirira neza fiti bimenye lesa odeta klofisame ondre ni ta binyemeza yuko azangirira neza murekera ho amasaha aragiye Yesu arahahinga
kunguka abigishwa bati handitse ngo iki bati Yesu aha biravuze ngo nta nzira ihari Yesu ati ninje nzira bati nturi kubona ko hari ikibazo Yesu ati nubundi nazanywe no kubikemura ndafashijwe ibyo ufite bikubangamiye nibyo byazanye Yesu ibyo ibyo ubona ibyo bikubujije gusinzira mu byazanye Yesu ibyo birimo kuko umwami Imana iza nicyo gituma ntamwara nicyo gituma nkomera mu maso hanjye nyirapasika ndafashijwe ndafashijwe pe uyu mugabo nawe ari gufashwa muri silence ye kugira umugore uzi kubwiriza gutya ari gufashwa muri tuvuye Dubai nagiye kumva numva arampamagaye ngo shari nanje ndishu byahise biza bitamenyerewe birizana rata byarizanye yahise amamagara ngo sheri kandi ntiyarasanzwe uyu mama ariko ntiwamurenganya kuko nawe urabona uretse Yesu watugiriye neza hodetishke lo edawifizayizi ndimo numva ijwi ry'imana rimbwiye ngo inkoni ya Aroni iri kurabya haleluya iri kurabya iri kurabya niko numvishijwe igimana rimbwi mbonye amasoko menshi atobotse menshi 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 numvishijwe igimana rimbwiye ngo kubwanje ndabyikoreye ntabwo ari nza ahubwo ndabikoze hela sotaidonel mbonye isambu mbona abandi batinye kuyigura mbona posa arahageze sinzi ukuntu yorosoye gato mbonabonye harimo zahabu abwira nyir'umurima ati ngenda hagura nyir'umurima ati ko abandi bahanze apostle ati yerekwa riri kuntegeka kuhagura akihagura mbonye acukuye zahabu abuzukuru abuzukuru ha tera haleluya nibwigiye kumukoresha none se amashuri ya segonderi wagize ngo ntabwo azubakwa agiye kubakwa ibyo ubona nibike biracagira ute ujya koko wacani we ni mana iranamwenyegereza ko twatewe mu rugo rw'imana tuzashishira mu bikari bya akagasura dufite ni Yesu ibyishimo dufite ni we murekeraho dore burije abigishwa babwira Yesu bati icapa Yesu ati kirankirusha gukomera ngo abadayimoni bari muri wa muntu wa muntu ngo ava mu mva araza yikubita imbere ya Yesu aravuga ngo duhuriye Yesu mwana w'Imana isumba byose kuko abadayimoni bari muri we ngo baratatse uyu Yesu twicaye imbere arashoboye ntabwo tubaririza abadayimoni baridekarara iyo bumvishe izina rye uzi ko mutanyumvise di bidekarare abadayimoni baridekarara bati tukurahije ukuri ntutwice urupfu rubi n'agashinyaguro kuko ngo aravuze ngo dayimoni we muvemo bati ariko si ubundi muri banda abadayimoni bati turi benshi kandi koko turi n'ingabo ariko ndashimira Yesu udakangwa n'ibiturwanya uko byaba bingana gute abisumba gukomera mvuze ikinyaruhengeri abisumbya gukomera ngo bahita babwira Yesu bati tubabarire utwohereze
mwazirangurwe ngo bari benshi bari abadayimoni ibihumbi bitandatu kandi ingurube zari ibihumbi bibiri abadayimoni babwira Yesu ngo twohereze mwaziriya ngurube ndashimira Yesu umuntu agaciro nubundi aravuga ngo uwo naje gushaka ni umuntu ingurube ntacu mfana na uziko turusha agaciro ingurube de kora uwo mwicaranye mu kiganza umubwire ngo ufite impamvu nyinshi zatuma ukorera Imana ntawe uguhasa ubiyikugira ihene twari kuzakurya iyikugira agakwavu yewe iyikugira inka bari kuzagira gute Yesu yatugize abantu mu mukomera amashi haleluya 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 yaduhaye agaciro haleluya ingurube ngo zari ibihumbi bibiri abadayimoni bari ibihumbi bitandatu hanyuma abadayimoni birukira muri za ngurube n'izi mibare ubwo buri ngurube yakiriye abadayimoni batatu urumva ntari umuhanga ingurube ngo zinanirwa kwakira ba badayimoni ziroha mu nyanja umva agaciro n'imbaraga Yesu yaguhaye Yesu yasanze ibihumbi bitandatu by'abadayimoni bitari byica umuntu aka kantu kumve ukandika ahantu yasanze ibihumbi bitandatu by'abadayimoni bitari byamwica ariko ingurube kwakira abadayimoni batatu byarayina akira ubuhanuzi ibyo Yesu yasanze bitarakwica ntibikigushoboye Yesu ni umwami ibyo yasanze bitarakwica haguruka utere haleluya agaciro yaguhaye ibyo yagukoreye kuko umwami Imana izantaba nico gituma ingurube kwakira abadayimoni batatu byarayinaniye ariko Yesu uyu muntu yasanze atarapa kandi abadayimoni ibihumbi bitandatu bari muri uyu muntu abungeri bizi ingurube akangiye kukavuga mwese muhagaze dusenge abungeri bizo ngurube baravuga bati ibi ntitwari twabibona tubicecetse twaba turi abana b'ingahe tuje kubibwira abo mu mudugudu igitangaza Imana igiye kugukorera si wehe uzavuga cyo kizivugira igitangaza ikoze muri uyu mwaka tugiye kwinjiramo haleluya ni iminsi mike isigaye ngo umwaka urangire si wowe uzakivuga ahubwo iravuze ngo cyo kizagira gute baragenda mu midugudu barakagira ngo arafashijwe abongere baragenda mu midugudu basanga abantu bari kunywa kamboca bati muracashobora kunywa kamboca abandi bati tutazinywa abongere bati tubonye umugabo uri kurebana n'abadayimoni bakipfisha bakagira bate uwamfashije iri jambo nkazarivugira muri stade abantu bakava mu bitagira umumaro bakaza gushaka ibifite umumaro haleluya ibi nibyo bituma tutamwara nibyo bituma tuvuga icyongereza nibyo bituma ubwonko bwacu bukiri buzima nico gituma haleluya twaratandukanye nuko abantu bari batuzi nuko twinjiye mu bifite umumaro baragenda basanga abantu bari gusambana bati murekeraho muze murebe umugabo kizirari bari gusambana batawo umugabo kizirarari he abongere bati muze tuje kumureba ngo bageze aho Yesu ari reka dusoze ngo basanga uwari utewe n'ingabo z'abada aricaye arambaye ikoreho ugire nka guca ndumva nambaye rwose haleluya ikoreho uti ndambaye bavuga ati uyu ni wa wundi wikebeshaga amabuye bavuga bati ko wikebeshaga amabuye ndureti nikebesha amabuye Yesu tutarahura ingoyi bakubohaga undi ati Yesu arusha agaciro izo mwambohe ko wari utambitse ibirenge undi ati nahuye n'uzi kubitandamura mwakire neza ijambo ry'Imana aho tugeze hararuta aho twahoze ibiturimo bifite gahunda n'ubuzima gatozi komera ntabwo uzagwa aha hari ubuzima komera Yesu udakangwa naho bakujugunye akuzanye mu bwatsi bwera haleluya